tugwaye ikaze wowe ubana natwe ku Kwizera Yesu TV. Turakwishimira kandi turagukunda igihe cyose yugenda twereka ko turi kumwe ukurikira ibiganiro byacu. Turabikunda cyane kandi turabibona abari inkunga ikomeye cyane yo kuzamura ubwami bw'Imana. Nge ndi Clement bajyema he tugiye kubana mu biganiro bitandukanye, ariko uyu mwanya hari ikiganiro tugiye kubagezaho kijyanye n'imyizerere n'imyemerere ishingiye kuri kwa kundi mu matoro n'amadini atandukanye, ako usanga kwizera no kwemera bimeze gute, ese kuri ubu ngubu abayoboke cyangwa bizera bahagaze gute bishingiye ku buryo babona abayobozi babo mu ngiro babaha nziza cyangwa mbi. Nibyo tujya kugarukaho. Twakiriye umukozi w'Imana apostle tujye kwakira musanzwe w'umuzi rwose. Imana yamuhaye impano nziza cyane iyo kuba yasangiza ibitekerezo bye, yatanga inkunga ye mu kwigisha ndetse no kugira ngo yungure abantu ubumenyi. Niyo mpamvu tuba twamutumiye kugira ngo agire byinshi atugezaho ndetse nawe akugezaho. Turakwakiriye cyane. Nge nabwiye ko ndi Clement bagemahe apostle. Turakwakiriye cyane. Muraho neza. Murakoze kunyakira kuri Kwizera Yesu TV. Kandi ni izina ryiza Kwizera Yesu TV, kuko byinshi bibonerwa mu kumwizera. Watangiye byinshi bibonerwa mu kumwizera. Turagira ngo wibwire abadukurikiye abakurikiye ikiganiro kugira ngo bakumenye, kandi ugiye kwivuga wakwivuga wowe wese ntiriwe nongera gusubiramo. Ese muri bande? Murubatse imirimo mukora muri aposto cyangwa n'ibindi Imana bahaye kwiga? Murabitunyuramo mu shamake kugira ngo tuhite twinjira mu kiganiro, ariko abajye kukurikira ikiganiro babashe kumenya uwariwe nyirizina batabanje kubaririza. Burya rigiye dukora ibiganiro kuvuga se buriya kwativuze ko tubase buriya bundi ariko bivuga afite ihe bagage intelektuele bazana n'ama akademike byo kwiga muri za kaminuza, kandi ziko ibyo byo babigezemo cyane. Reka tugusabe wibwire abadukurikiye muri aka kanya kugira ngo tuze kwinjira mu kiganiro nyirizina gishingiye ku myizerere n'imyemerere y'abiki gihe mu madini n'amatorero y'iki gihe afite abayobozi bagenda bahagaragara bamwe na bamwe ko baryana batumvikana bagamba ibintu nk'ibyo. Watangira wibwira abadukurikiye muri aka kanya, tugwaye ikaze. Reka dutangire dusenga. Uwiteka Imana, turagushimye turaguhimbaje kuri Imana nziza muri uyu mwanya uduhaye ikiganiro kitwungure kandi cyagura ubwami bw'Imana. Mu izina rya Yesu urakoze, amen. Ndabasuhuza icyambere, ndabasuhuza mu ijambo ririmwe mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bitatu murongo wa 21. Njyana n'izina rya Kwizera Yesu TV kugira ngo abantu bumve ko ibi bintu bifatika, cyangwa se iryo zina haraho rituganisha, cyangwa se iyo yerekwa haraho riba ritwinjiza. Haranditse ngo bakundwa imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana, ngo kandi icyo dusaba cyose cyo cyote tu cyangwa se everything buri kimwe cyose ngo twasaba twagihabwa nayo, ngo kuko ngo twitondera amategeko yayo. Hari n'abavuga ngo amategeko ngo byarangiye, ngo Yesu yarabirangije, ngo ubuntu butangaje, ngo kuko twitondera amategeko. Ibyo ntabwo byanditse mu isezerano rya kera. Ngo kuko twitondera cyase buriya Yohana wasanga yaravangiwe, ngo kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. Hasi aravuga kuri 23 ngo kanda itegeko ryayo ngiri. Yari yavuze amategeko noneho arihinduramo rimwe. Arimo ngo kandi itegeko ryayo ngiri ngo nuko twizera umwana wayo Yesu Kristo. Ubwo ni kuri rya zina navuga Kwizera Yesu TV. Ngo nuko twizera umwana wayo Yesu Kristo ngo tugakundana nkuko yadutegetse. Kwizera Yesu please gukundana nkuko yadutegetse egal gusaba byose ukabihabwa. Bantu kanyarira maramaza mu rupfu muzanapfa. Ari umuntu ukubwira igihe yasengeye wareba ukuntu avuvuka ukavuga ati ya iyi ntago ariyo neza y'Imana, ngo ariko ngo wasanga buriya ngo hari ukuntu Imana ngo ikugira neza, ariko ngo mu mwuka ya winjijisha wasenze nabi cyangwa hari akantu kaburamo ko ntunambwe ngo igihe cy'Imana kitaragera. Igihe se kingana gute buriya mu Mana iyo ibintu bimaze imyaka 7 bigakubita indi bika 14 nta mpinduka ziraza. Menya neza ko swate harimo izo karande bavuga, harimo njwekure, harimo ikintu kitaza kigenda neza. Byanga bikunda ukijijwe nabi, byanga bikunda ushobora kuba uri ingwingire mu mwuka nk'abana ba Rasheli ngo yari arimo arizwa n'uko ngo bapfiriye mu batageje imyaka 2 kandi bo bari bayirengeje. Mu by'ukuri rero amazina yanjye ni Apotre Mutabazi, ndi umwigisha. Nasabye Imana impano z'ibitangaza irazinyima no kwerekwa no mu mano irabinyima impano z'abasaza bita kurota. Urangije ambwira ngo uhaye n'ubwenge ku buryo n'abayobozi b'ibihugu bazagira igihe kimwe bakagukenera. Mfite 25 ntabwo barankenera cyane, ariko
ndimo ngenda mbona gacu kangana n'akaganza kandi nkabone neza y'Imana inyuze muri uwo muyoboro nibirayi by'abana bikaca muri uwo muyoboro nkabona ko byawe n'Imana yambwiraga buri gita ko ibimbwira nabibwira neko mana ushobora kuba mu ijuru byari 2013 ushobora kuba mu ijuru utazi ibere Kigali nje uri Kigali mbabarira ngo wamakuru impano zirya no buhanuzi n'igitangaza ngira Imana rwose tudace mu bintu ngo duce mu bintu nimba umbwiye ngo mve muri construction nje nize construction muri secondaire niga construction engineer nize travaux public muri kuri eto muhimo barahasenye ariko nubwo hasenye narahize ntago byavuze ko na diplome bayiciye ndanyije njya kiste n'ahandi hose niga construction engineering and management lisansi nyiranyije njya muri lisansi ya theology ndanyije njya muri masters ya theology theology ya divinity rero ni nko mu burayi no muri Amerika bakunda kuduserereza ntago turi aba theologie don ntago turi aba scholars as such baravanga mwe mwize theologie ukatute divinity ni theologie ukatute aho nk'urugero iyo bari kutwigisha ikigiriki nshobora gufata bibiliya y'ikigiriki gafata nicyo twita lexicon simfata icyongereza cyangwa icyo igifaransa cyangwa ikinyarwanda nkajya kubwiriza na iblu nayo nuko nguko bashaka kugira ngo ube umuntu wimbitse wo muri bibiliya nono iblu bakayishyiramo imbaraga nyinshi kubera ko yanditswe mu isezerano anako greek kubera ko yanditswe mu isezerano rishya noneho n'igihe burayi kubera ko gifite isezono rya kera ariko cyane cyane bagushyira muri mu kigiriki amasomo nk'atandatu nta rindi somo nigeze mbona rigira rigaruka inshuro eshatu zose nk'iryo ngiryo mu by'ukuri rero nize kubaka ku myaka 18 nari ngize biro d'etide yanjye ku myaka 19 nari nsinye contract ya mbere ya miliyoni 40 ya hall tax nimba mbyibuka neza kubaka amashuri nyuma ndazamuka ngira ku myaka 23 ntangira gufata kontra za miliyoni 400 ntangiye kwegera muri za miliyari z'amakontra ntago byabaga byoroshye kubera kurumva nubwo ufite iryo soko nta bushobozi no gufata amafaranga ya banke uturambere kera tutarabuzwa na beneri ibyo byose twabibayemo Imana irampamagara mfite deni rya miliyoni 45 imbwira ko izanyishyurira imbwira ko izangirira neza ugaba afite amadeni rwose icyo kintu Imana ikizi cyane ari ibintu Imana byose irabizi ariko ari ibintu ubona yaranditse izina cyase yari igaragajemo cyane nko kuzamura abantu kubamanura ariko bigeze kubamanura byo ni nko kubipa ibyo byo rwose umuntu uzavuga ngo arakaze ngo ufite amataje ngo ndiniza miliyoni 250 za buri kwezi ugatekereza ko Imana ishatse kumanura byayirengereza iminsi ibiri oya rwose aho ngaho wabo yibeshyeho uku niko kuza iza ihaye ya mizi myabuje rero na urugo rugendo rwanjye rwo kwiga nabayeho entrepreneur Imana irampamagara n'uyu munsi ndacyari entrepreneur kubera ko ndi umwanditsi w'ibitabo bigera muri 42 nkunda kwandika nkakunda gusoma nkakunda gusesengura kandi nanone nshingiye kumuhamagara Imana yampamagaye ndabyibuka nyisaba izo mpano nari nakoze iminsi 40 y'amasengesho ngeze kuwa gatatu Imana ntiyategereza yuko ndanyiza 40 nyibwira ngo mpa impano zo kuzura abapfu n'izo kwerekwa ibintu bisohora mu mezi atatu noneho rangije irambwira ngo ndaguha impano y'ubwenge ndabwira ni impano y'ubwenge ikigali ntacyo wayimaza hakora ibitangaza hakora guhanura bigaragara bigasohora byihuse ibintu by'uburondozi umuntu akubwira ibintu nawe ugatangara izo nizo mpano nshaka Imana yambwira oya ndaguha impano y'ubwenge uzandika ibitabo ndabwira se kwandika ibitabo muri Afrika ubwenge ikigali bwakumarira iki uyu munsi ndabona yuko iby'Imana yampaye ari byo biryoshye kandi byiza cyane nibyo bane ni byiza ariko ubu ndabikunze cyase nageze ahantu mbikunda mbana inshuti nabyo irambwira ngo uzankora muri 4th dimension ndayibaza no kubere ni gute ko yari mu nzozi irambwira ngo 4th dimension ushobora kubwiriza neza ku buryo bavuga ati mu bantu babwiriza neza urimo cyase babwiriza mu buryo bw'imbaraga urimo kandi ukanigisha neza ushobora kubwiriza neza ariko wanahindura ukigisha neza irambwira ngo nanone kandi ikigushyira muri dimansiyo ya gatatu nuko ushobora kwerekwa ugahanura agasengera abantu bagakira ntubwirize nk'Imana ikiza indwara udashobora gusengera indwara ntiwigisha abantu ngo biheremo kuko urabona dimansiyo ya mbere arabwiriza gusa bikarangira ya kabiri arabwiriza kwigisha ariko iyo bigeze vuga ngo kuhora utubwira ko Imana ikiza indwara ko ari Jehova Rafa umwigisha wo muri dimansiyo ya kabiri yakwigisha Jehova Rafa ukumva uramwumva ariko umubwiye ngo narwaye inkorora ubwo kanseri zo
uretse kubivuga mu nyigisho mu ya gatatu yoho rero ashobora kubibwiriza akigisha ariko akanabikora cyase Imana ikamugaragariramo kuri yabiri tubwira ngo ngo Yesu yabanaga nabo ngakagenda aherekeza ijambo babwiriza n'imirimo n'ibitangaza buri yabari winjiye muri dimension ya gatatu Imana yambwira ngo umuntu muri dimension ya gatatu ngiye ahari umuntu warozwe winjiye ahantu ari ngo ngasohoka yakize Mansu ya gatatu ashobora kwigisha neza akabwiriza neza ariko nanone umuntu yavuga ngo yararozwe akamusengera uwo muntu agakira irambwira ngo ariko dimansu ya kane ngo haye ngo ibyo bintu byose uzabigira muri wowe kubwiriza neza kwigisha neza gusenga indwara zigakira kugira iryo yerekwa se kugira izo nzozi no kuzisobanura se no gusengera umuntu akaba yagira deliverance akabohoka ariko ikikugiriye kare no kufuta ubwenge n'abanyabwenge bisi bemera ko ari ubwanyabwo ati ku buryo ugira abantu bagukurikira batemera Yesu nge ndabagira abasilamu benshi bambwira ati nge n'abateyiste ati nge sinemera Imana ariko nta kigano cyawe ntakurikira barabahari hari n'abasilamu bazaga muri conference zanjye akaza akamara nk'umwaka aza mu ma conference yanjye nakoraga rimwe mu kwezi akambwira ati nagwisha ko ndi umusilamu ariko ubundi ndiwe ni nangi reka nkubwire sinzigira nkubwira ngo atresse umwami n'umukiza ya Yesu sinyanya zikimene ukuntu wankurikije ubizi ko ntasoma muri Korowani umunsi umwe tuzahura umbwira ngo ndashaka kumbatiza ibyo bikambaho nge nago njye mbwiriza iyo uri muri dimansiyo ya kane ntago ubwiriza umuntu ngo umukanike Yesu ahubwo urabanza ukamwinjisha mwinjiza mu cyo twita ubwami bw'Imana nk'urugero ntago ari ngombwa yuko umuntu aza gukundisha Donald Trump nimba ari we uyoboye Amerika uyu munsi ni Joe Biden ntago ari ngombwa yuko umuntu aza kugukundisha Biden biriya bintu mukunda kubwiriza abantu mubahatamo Yesu Yesu ni mwiza Yesu aragabura hari igihe umuntu kubibwira iwabo yavutse afite miliyari ijana ubwo rero ibi bintu kuvuga ngo Yesu aragabura ni ururimi atumva noneho ariko noneho iyo turi kwigisha ubwami bw'Imana ntago tubrandinga Yesu cyane ahubwo tubrandinga lifestyle yo mu bwami none umuntu yamara gukunda lifestyle yo mu bwami avuga ati nakinjirana ati nuko atrace umwami mukiza urugero ntago umuntu aza ashaka kujya muri Amerika ngagukundishe Biden anagukundishe service za immigration kwinjira no gusohoka warakwereka akakwereka Miami Beach aguhisha ibibi akakwereka ukuntu Miami Beach abari heza akakwereka ukuntu ariko natwe mu Rwanda umwereka ingagi ukamubwira uti ibintu biba biryoshye ukamubwira uti ibintu bya car free zone ntago wamwereka ko muri Dubai bashobora kugufata bakagukubita akantu uramutse utashye amasaro naka ariko no mu mutekano turi muri imbere turi mu mutekano turi imbere ariko ari ahantu habakirimo akantu arahantu aparitse imodoka barayifungura benzi yanjye barayifungura bakuramo igikapu cyarimo imbere ariko usanga ari hake ugereranyije n'ibihugu bindi ku mutekano ugereranyije na mbere unageranyije noneho na mbere Rwanda ho byakabaye ikindi byaragabanyutse ikindi nta muntu wibishimbundi na kenya umuntu agushyiraho imbunda abantu bareba akagutwara ibyabo abantu bareba kenya gusa bareba polisi iri muri metero 300 icumi ihari uyinayireba sumaga makeya sinayimvuze yuko u Rwanda turi habi ahubwo nshatse kugaragaza uburyo niyo twaba heza iyo tugiye kugaragariza amahanga mu mashusho none se abantu bese ntibaze kwa Yesu babangorera biranagana haleluya ndabasuje ariko kwa Yesu biranagana uzi ibintu bita field of fire na tonayo ntabwo akoze ubufera yera nuko ikintu cyo gufata icyuma icyo bita aromatire cyangwa se fera beto niko muyita ubwo aromatire mba ngiye muri terme technique ariko sha nari umuhanga mu kintu bita beton arme hanyuma bifashe bigenda mu ishuri niryo somo rikomera ariko nimba ari somo nashoboraga we wakemera ko ari formule uvana ku rupapuro hano hino ukarigeza hirya akiri formule kandi ngomba kwikoresha kugira ngo ukore design ya section donc ubashe kumenya ngo ndakoresha icyumba cya 12 cyangwa 14 cyangwa 28 noneho rero kirya cyumba bagiye kugihuza n'ikindi bagiye gukora putre cya dale bafungisha utwuma tumeze nk'imigozi nyine y'ibyuma nibyo bita field of fer none iriya field of fer rero niyo nari nshatse kwifashisha kwa Yesu biranagana ariko bifungishije field of fer utazanye tonaye ntibihanuka abavuga ko binagana none barabeje se ndemeranya nabo biranagana ariko bifungishije field of fer mbese amagambo make gutekereza ko bizanagana bikihubura hayavoka ngo nimba ari ngo voka ngo yimbwiye yihubura ihiye kwa Yesu ariko Yesu yakikureshya yakikureshya nguzi kwizera Yesu yemwe abarushye n'abaremerewe ni munsange ndabaruhura iryo ni ijambo ryo kugica iyo maze kugeramo imbere arakubwira ati
urikora umusaraba wawe nkurikiye cyangwa se ushaka igihugu te ntago ngerana n'abantu badasobanutse batazi nibyo barimo noneho rero ugasanga hari abantu babanye na Yesu muri ya matangira yabo kuko nta kigeragezo cyakugira utagishoboye nari ngiri kwivuga ariko nari ndi kuba yuko twagiye mu mashuri turiga Yesu arangije aduhamagara twemerera gukorera muri iyo dimension ya kane dimension ya kane ni igihe umukozi w'Imana ashobora kwigisha ariko agahuza ubunyamwuka n'ijambo akabihuza n'ubwenge ndetse n'ubwenge abantu bita ngo n'ubwenge bwo mu ishuri n'ubwo mu isi bityo ibyo bintu byose bigahurira hamwe aho tubona mu rugero n'urugero Imana yampaye ngo uwitwa Yosefu Yosefu ni umuntu wazaga ibwami akababwira ngo ibyo bintu warose bisobanura ibi iyo ni dimension ya gatatu ni yerekwa ariko akanababwira ngo kugira ngo bikemuke akajya muri technique cyangwa se strategies za economy mukore mubike reserves z'igihugu umusaruro gutya na gutya uwo ni umukozi w'Imana ushobora kuvuga ngo kugira ngo twihaze mu biribwa mu Rwanda akabwira leta ngo mukore gutya na gutya na gutya na gutya hari ya gatsibo muhinge gutya hano muwashyira ibigega gutya hari ya mugire gutya mu buryo bw'amafaranga mu mabanke mukore so uwo kaba ari umukozi w'Imana kandi akabikora nk'umukozi w'Imana ntabikore hari consultance nkora bakanyishura ariko ntago nzikora nk'umukonsulta bisanzwe kubera yuko nzikorera mu byanditswe kandi nzikorera mu bwenge bw'ubumana so mu byukuri rero iyo niyo dimension ya kane ariko buri mukozi w'Imana wese agira urwego akoreramo kandi n'uburyo Imana ibimubara ikindi kintu nkivuga ku muhamagaro wanjye kugira ngo tuganire Imana yambwiye nigeze kuba ndi mu mwana na muzehe wanjye yize afite nka licence nimba bitari licence ko yakoze université ko yambaye cya gikofero muri leadership y'amatorero nubwo wenda bamubwiye ngo nabe pastoro aho muri ADEPR akabwira ati mbabwije ukuri uko abantu bambona na muzehe nuko ngo kwena nuko wa akuze akubwira ukuri kwa gutekereza iracyamuriza yowe wanagira ngo ndi murumuna we ni muto ni nkuko nkureba ni nkuko nkureba rwose noneho muzehe rero bamubwiye ibyo pastor arabwira ati mumbabarire ntago nabikunda n'impamvu yarayimpaye ndavuga se nuko avuga to ya mu pasteli hari ibintu mbona sabwa nje ntifitemo cyangwa se ntibonamo nzatanga umusanzu wanjye ariko n'umudiakoni wubashywe mbona bimuhagije kuko niyo atanze igitekerezo ubona bagiha agaciro bitewe n'uko bamuzi nicyo kintu nabwira abantu badukurikira si ngombwa ugire titre ahubwo ukora ku buryo ibintu byawe babona ko bifite umumaro ijambo ryawe biri valuable noneho titre ziza zitaza ntacyo bizabigutwaye muzee wanjye rero ubwo nandi kuvuga yuko hari ukuntu umuhamagaro uba ugoye muzee twigeze kuganira twicaye ku meza ambwira uburyo teolojiya ari ngombwa ko burya n'umuntu utarize teolojiya kujya ku gatuti nyine so aturumva ibintu byumvikana ntago nabashe kumusubiza ibisubizo byimbitse ni na muzehe yego ariko nta nubwo nabonye ibisubizo byimbitse yabana narinda nabite muri nge simbi muhe kuko ari muzehe ariko nkumva sindi kuhuza nawe ariko nkumva ntafite ari gimaziremereye zo kuba namuha kugira ngo mwumvishe ibyibyo nuko mfite nagiye muri masters ya theology sinjya nemeranya n'umuntu uvuga ko umuntu utaragiye muri theology atakora umurimo w'Imana ntago njya mbyemera sinjya mpuza nabyo wenda umbwiye ngo ibyo leta yavuze ngo ntibakajye mu myanya y'ubuyobozi aho hari n'itoro nakubwira ngo nk'iri toro ifite abakristo miliyoni eshatu nkeneye kuri iyobora afite doktora afite experience mu buyobozi bwo kuyobora abantu imyaka mirongo itatu ntago abavuye muri beneri akubwira ni kabisa kuko okay ushobora kubikora ariko biraza gutangariza leta itaryoshye iki gihe umuntu ayobora na complexe sina complexe rega kuyobora miliyoni eshatu ni miliyoni eshatu kandi muri beneri wayoboraga amafaranga wenda na team uri team uri w'abantu 18 none iki ntiwigeze uyobora ibintu by'imyizerere aho umuntu akubwira ati yavuganye nanjye mushu nu represent nubwuri representa ariko ari cyo iteka yatubwiye turi mu rupfu muri jangwane aho ngaho ukamenya ibi bintu babijera bate babitwara gutso mu byukuri icyo gihe nagenda ryama ngira iyerekwa niho ngiye gusoreza ubuhamya bwanjye cyase kwivuga ko iyo umuntu bwi murokore yivuge umusirikare avuga ibitendo kera bajyaga batanga icyivuga akavuga bo yimanye ariko kwivuga uvuga ikibitsanyo cy'Imana kikurimo mpano y'Imana ikuri abantu bakubarizaho ni iyihe kugira ngo noneho mugenda nimuziranye umuntu abagenda n'abataziranye rero nabaye no kuri Yesu
Kwizera Yesu TV reka tugene na Poso Mutabazi mumuziranye.